nshimye maso yanjye maso yacu yabonye byinshi amatwi yacu yumvise byinshi intambwe zacu yazaguriye kukumukorera icyakora Niba basagira nibyo bituma tumukunda imbere ye niho hari byose twifuza mama yaza tugafatanya n'umwana tugafatanya gushima imana imana ishimwe ndashima imana ko mbonye umwanya ndashima imana cyane cyane ko mpagaze ahangaha imbere y'ubwoko bwayo nshima imana imirimo yakoze iratangaje irenze ubwenge bwanjye irenze ubwenge bwacu haleluya naje gushima imana itanga urubyaro amen Hallelujah! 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 Nari maze imyaka irindwi nta rubyaro mfite nabyaye nyine ku mwaka wa karindwi Hallelujah! Ndashima Imana cyane kubwa Bishop Hallelujah! Urihangana twari twamuzanye none yatashye kubera amasaha yakuze muri 2018 nibwo twabonanye na Bishop nagiye gusenga Lubbock ntuye nitwa Rachel Mukire ntuye muri Texas noneho muri 2018 ndabyuka nako nabyutse ntabyiteguye mu gitondo nka saa kumi n'imwe ndarota mbona ndi mu giterane kandi hari nko muri imaje nabonye yari nk'iyo muri nonatwit igihe twasengaga nkabona ba bantu twasenganaga n'ububutse bwinshi turi kuririmba turi kunezerwa ndavuga nti no reka ngende njye gusenga naho bari batubwiye yuko Bishop yaje Lubbock na n'isaha n'igice kuva iwacu kugerayo ariko mu by'ukuri nari naraye nta gahunda ndababwira impamvu nari naraye nta gahunda mbere yaho gato nko muri 2017 hari habaye igiterane iwacu aho ntuye muri Abilene noneho shanga wanjye yari yakijemo ndamubwira nti shanga waje mukansura ko muri hano hafi kuko aho yari atuye naho twari dutuye yari nk'amasaha atanu ndamubwira nti mwihangane muze kunsura ndi mu mama bari begeranye aramuhindukira arandeba ngo ese ngo baragusura baje kuguhemba wabyaye bimeze bite mu by'ukuri ntabwo iryo jambo ari ntabwo ryari rigoye ariko icyo ryakoze muri njyewe Apotre Mignon akunda kuvuga ngo hari abantu bakunda guha ibiraka Satani mu by'ukuri ntabwo ari umuhaja wa Satani ariko yari yamuhaye ikirako uwo munsi nuko noneho ndangije bituma noneho mvuga nti sinzongera kujya mu bantu ngiye kwihisha ndihisha bien ndavuga nti ngiye kwihisha nta bantu bazongera kumbona aho kugira ngo nzajye njye mu bantu nkomerekereyo naho byari bingejeje igikomere cyo kutabona umwana noneho ndangije uwo munsi muri 2018 rero barangije bamaze kuvuga ngo hari igiterane Lubbock kandi Bishop arakizamo ndavuga nti noneho nta n'impamvu yo kukijyamo noneho ndangije mu gitondo ndose izo nzozi umutima umpatira cyane kujya gusenga ndavuga nti no reka nshakisha abantu tujyane kubw'imana ndababona ngeze mu rusengero Bishop yigishije ku ijambo ryambyukije mu by'ukuri cyari cyanjyanye mu rusengero uko iminsi igenda itambuka nabonye ari cyo cyatumye ngenda
yigishije ijambo ryo kuva muri comfortable zone. Urumva hari igihe ugeraho ukavuga uti eh d'après tout mfite umugabo wa ibindi se bizazaza nyine bizaza igihe bizi ariko ça c'était pas le cas kubera yuko nimba narashatswe gomba no kubyara kandi ko kumugabo wanjye yarampaye amahoro n'ukuri Imana imuha umugisha mwinshi noneho ndangije ndavuga nti ijambo bishop yigishije ryo kuva muri comfortable zone byarambyukije noneho muri icyo giterane amaze kubwiriza akiri kubwiriza aravuga ngo hano hari umuntu waje aza nta gahunda afite ntiyari yabiteguye ntiyari yabitekereje naze musengere avuga kandi afite ikintu yanga kubivugira mu bantu abantu bazi ubwenge Imana ijye ibaha umugisha haleluya kandi Imana umuha umugisha mwinshi yaze kubivuga mu bantu arambwira ngo afite ikibazo amateraniro narangira aze kuza ndebe noneho arambwira ati ariko nabanza aze musengere ya kamfate bozone ndangije ndararanganya amaso gutya ibyo byose n'ubundi muntu utari njyewe mutima urampata ni wowe haguruka ndahaguruka ndagenda ndangije kugerayo ngezeyo aravuga epfukama dusenge turasenga amasengesho arangiye arambwiye ati uze kuza kundeba nyuma y'amateraniro ndase ndagenda aransengera nanone arambwira waretse urukundo rwawe rwa mbere amen imana mwari mufitanye relationship murimo wari ufitanye ubusabane n'imana cyane cyane ariko waretse urukundo rwawe rwa mbere kandi koko inside my heart nari mbizi neza yuko koko ubusabane ko nageze aho ndavuga nti no nta mpamvu yo kugora imana irabizi iyo yanzanye muri amerika izamana urubyaro none rero reka nicecekere nzajya mbisengera biri aho ngaho mvuge nti mana umpereze umwana nawe bya bintu byo gukomeza ntitirira ntitiriza uvuga nibyo nzabireka hanyuma ndangije ndavuga nti mana ijambo nkuye ahangaha bizamperekeza mpaka mbonye urubyaro amen narabyutse narabyutse noneho ntangira gukurikira nubwo ntabonaga umwanya wo kujya mu biterane cyangwa ariko byatumye mbyuka ndavuga nti reka njye online soma ijambo ry'imana fata iminsi 40 mva muri comfortable zone haleluya haleluya ndavuga nti ngomba gusenga mpaka mbonye umwana haleluya ndasenga mva mu bunebwe mva mu bitotsi sengera umwana imana ni impano ku mwaka ari haleluya yampaye impano umwana afite ni impano nziza ni impano idasanzwe ni impano y'umuryango wose ni impano y'ababyeyi ni impano impano y'igihugu amen amen nukuri kose nshimira imana abantu bamfashije muri urwo rugendo ndashimira imana cyane cyane ko yankomeje amaboko kandi ndashimira imana ndashima umutware wanjye ndashima umutware wanjye kuko ntabwo yigeze bishop yarambwiye ngo arambwira ngo nese umugabo wawe ntacyo bimutwara nabaye ntacyo bimutwara na gatoya arambwira ati nyamara bishobora kuba bimuzaho ntabikubwire kandi koko wa mugani ibyamuzagaho yambwiye amagambo yumvaga amucumita aramucumita ndavuga nti mana yanjye we aya magambo yose warayumvaga koko ntubimbwire arabimisha pe ndamushimiye cyane ndashima imana ku babyeyi banjye ni mama wanjye ndamushimiye nshimiye papa amen ndashima imana kwa data bukwe mabukwe na data bukwe bambaye hafi bamfata nk'umwuzukuru bamfata nk'umukaza nandi inshuti yabo ndabashimiye cyane kiruta byose ndashimira abakozi b'imana amen bishop icyo gihe yaransengeye yaranabizirikana haleluya siwe wenyine n'abandi bose bansengeye imana ibahe umugisha mumbabarire gutwara umwanya pasiteri wataye aririmbye indirimbo
nari nateguye mu mutima wanjye imvuga ngo ahara marira yahinduye umunezero. Amen. Amen. Amarira yanjye yahinduye ibitwenge. Haleluya, haleluya. Kandi ndabizi neza yuko hamwe n'Imana n'abandi bose batarabona urubyaro Imana iruzarubaye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Haleluya, haleluya. Ndashima Imana mu by'ukuri, shimira abayobozi baduhaye umwanya wo gushima Imana. Twarashimye kenshi ariko Imana ntabwo izirambirwa n'amashimwe. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Ndashima Imana kubw'umwana wacu mu by'ukuri, abana bacu umutware wiwe ntabwo ari hano, ariko umwana twamuzanye, muratubabarira, twari twamuzanye ariko ararambirwa arataha. Ni umukozi w'Imana azasirimba abo twari twicaranye hariya babibonye. Haleluya, umwana wo mu masezerano mu by'ukuri. Ndashima Imana cyane. Umukobwa wacu mu by'ukuri ntabwo yacitse intege, twajyaga tumuvugisha tukamubaza uko bimeze hariya akaturema umutima. Nimba hari ikintu kigusha umuntu, nimba hari ikintu kibabaza umuntu kubona umwana wiwe ashatse imyaka ibiri igashira, imyaka itatu igashira, ni ibintu byankoze ku mutima. Ntabwo mbese ntabwo nari nzi ibintu byo kwiyiriza, ariko ikibazo cy'abana bacu cyankoze ahantu, numva kirambabaje, numva kingejeje ahantu mu by'ukuri. Kandi ntabwo twari turi kumwe, ariko uko tuvugana kose bakaturema umutima, bakatubwira ngo bafite kwizera. Haleluya, kwizera, kwizera ni ikintu gikomeye. Ngo kwizera niko kwatumye Aburahamu atamba umwana we Isake afite kwizera, kuko nubwo yapfa yongera Uwiteka akamuha abandi. Haleluya, kuko yabivuze, yarabimbwiye, kuko bishopu yagiye hariya mbese akamwerekwa. Haleluya, akamwerekwa umwana wacu nawe akagira kwizera. Imana ishimwe. Yesu ubwo yagaza akiza abantu, yagaza ababwira ngo ndabakijije mugende mugire kwizera. Uko kwizera rero iyo bakugendeyemo by'ukuri ntibacika intege. Turabashimira cyane mwana wacu n'umutware wawe. Tunashimira abakozi b'Imana nk'uko babivuzemo by'ukuri. Dushimira Bishop cyane cyane kuko yabonye ibintu akabivuga. Imana ihabwe icubahiro. Kandi turabashimiye cyane kubw'uyu mwanya mwaduhaye. Imana ibagirire neza. Murakoze. Reka dukomere Imana amashyi. Ntabwo mfata umwanya munini, bambwiye ko hari abaririmbyi twatumiye bataranaririmba, ariko turakora utuntu nka tubiri. Ikintu cya mbere, Pastor Amahizi yakivuze, mwumvise ko afite ikibazo cy'umwana ufite ikibazo. Nabimubajije nijoro, nanjye wabimbwiye ngira ngo nuwavuganye na Shaka, sinzi niba ari hano Kade, ariko yimubwira nyine gutya atambuka. Ntabwo yabimbwiye tuganire nijoro, ambwira ko kiriho ari ikibazo. Ngira ngo yambwira ko ari 1,500 ngahe na 500, hamaze kuboneka 600. Ntabwo bidushimisha gusaba amanta amafaranga, ariko byagombye kugushimisha kuyatanga. Cyumvikanye, ntibidushimisha kubasaba amafaranga, ariko byagombye kubashimisha kuyatanga. Umuntu wumva hari icyo yakora kuri kiriya kibazo, baraza gushira nimero ushobora kuba mwakwandikira abantu. Ntabwo dufite nimero mwayatangaho, ariko muze kwandikira kuri WhatsApp, kuko ni igikorwa tutateganyije. Nimero zacu dufite zo mu rusengero turimo turazikoresha mu bindi, turanga ko byivanga. So bari hariya bagire WhatsApp ya Jean Life hariya. Umuntu wese ushaka kugira icyo atanga yandike kuri iriya WhatsApp. Ayo mafaranga nuyashyira hariya turayahuza, tuyaha umukozi w'Imana. Basanzwe benshi bazi nimero zanjye, sinjya zihisha, sibanga, turi personne publique. Nunyandikira ukumva wayohereza ndayamuheza, ariko nuyohereza unohereze na message yuko ari wagiye. Turabyumva kimwe. Niba hari umuntu uri hano ushaka kugira icyo yabivugaho, ndamuha umwanya atambuke hano.
uwumva kuri ariya madorari 900 buze hari ico yabivugaho aratambuka hano cyakabiri ubwo ngubwo ushaka kugira icyo bivugaho azamura ikiganza muho umwanya icyakabiri tugiye kongera gusengera abantu bafite ikibazo cy'urubyaro abo twari kumwe ejo nimugoroba nababwiye yuko mu kwezi kwa cumi ari bwo Imana yambwiye ngo tukigira umutwaro wacu kandi tuzajya tugikoraho ibintu bibiri icya mbere tuzajya tubasengera kuko Imana yambwiye ngo iduhaye ibitaro bitanga urubyaro munyemere dukomere Imana amashyi so mu buryo bwo mu mwuka deja twabisingiriye ariko no mu buryo buzima busanzwe ibyo bitaro bizaboneka cyane kuko hari n'uwabinyandikiye none anconfirma uri muri Amerika mbwira ngo agiye kuza mu kwezi kwa karindwi dusubukura umushinga w'ibitaro barabizi abo dusengana rufite urubuga rw'abaganga bo mu rusengero biba abantu nka 13 bose naba medical doctors twarabiganiraga ariko tutazi inzira yabyo so ahari Imana hari kizakora ariko Imana yambwiye ngo mbere yuko ibyo biba kuko kubaka ibitaro ko ni uburenganzira bitwara igihe tubasengere tubingingire icya kabiri umuntu tuzi ufite ikibazo cyo kuzara gikeneye amafaranga hari abajya muri IVF hari abajya kwa muganga bakababyaza bigoranye bataza amafaranga menshi ngo tukigire umutwaro wacu bivuga ngo nituzajya tuguhamagara tukubwira ngo turashaka abantu icumi bashigikira couple ya runaka kugira ngo babyare ujye uzumva byoroshe buriya rashere yavuze amagambo makeya yobabwira imisonga yagiraga buri gitondo kubera abantu uziko no kuza gushima hano ko wabyaye utabyara wakomereka kandi ntiwamubwiye nabi wavuze icyo Imana yakoze ugomba no gushima ariko wakagenda yababaye ni ukuvuga ngo amashimwe y'abandi bo bibi bikomere hari icyo twakora kuri abo bantu umva afite umutwaro umeze gutyo ahaguruke dufatanye gusengera abo bantu umva afite icyo kibazo none atambuke hano mwanumvise ufite umutwaro w'abantu batabyara ahaguruke dufatanye mu kwizera gusengera abo bantu hanyuma ufite ikibazo cyo kuzara uri hano atambuke hano tumusengere harabi Imana ijya yerekana nka kuriya kwa Rachel sinari namuzi nta nubwo nabyibukaga ejo bundi mama we niwe nari nsanzwe zi ambwira ngo hari umukobwa sinanabyi pe ku buryo na Rachel yavuga izina kumva sindi zisinzi nahari kuko akenshi Imana ibikwereka gutyo nta makuru ukigendera sibyo ve ariko Imana irabazi kandi uyu mwanya mufatanye naje kwizera ngo abana bo bazatanga ubuhamya bavuge gukomera kw'Imana ntabwo mwanumvise mwari gukomera Imana amashyi nimo ndiyumvamo imbaraga zivuga ngo nyuma yahangaha bazaza gutanga ubuhamya ndabyizeye kandi tuzabibona n'amaso yacu mu minsi ishize harundi wari umaze imyaka 8 Imana yaratubwiye ngo agiye kuzara ubatwita abana batatu aba hano muri uru rusengero harundi wavuze muri iki cyumweru gishize yari azi ko bishoboka nawe yarazaye kuko Imana yacu igisubiza amasengesho ishoboye kubikora tutabisengeye ariko ishaka ko tuba abafatanyabikorwa muri iki gikorwa tugiye kubafatanyabikorwa kugira ngo aba bantu bazabyara abana babazane mu nzu y'Imana kahana bavuge ngo kubera yuko Imana yasubije turabazanye mu nzu y'Imana zamura ibiganza byawe dusengere aba bantu Golaras. Queremos engodrar.
lemengro mangadras si lemengo drashi kelegro ni wowe tubwira imana yumva yita ibitariho ngaho biriho izura bafuye yahaye Sara na Abraham uruzaro ku myaka ijana n'imyaka mirongo icyenda yasubije isengesho ryana yahaye Rebeka abana lo malikereme borasikekere niwe tubwira wowe ujya wumva amasengesho wowe ujya usubiza bera batatse uyu mwanya duhagaze mu ijambo ryo kwizera turavuga amagambo make ariko wumve cyane turashaka ubuhamya ku bwa bene data niwe wavuze amagambo twavuze ngo bo tuzasabira uruzaro bazarubona ngo bo tuzashigikira uzabikora uyu mwanya turasaba ubuhamya kubera aba bantu waduhaye lolikereme ngo romadisike kereme waduhaye ububasha bwo gukandagira inzoka na skorpiyo n'imbaraga zose z'umwanzi impamvu ituma batabyara ni wowe uyizi iz'abaganga batamenye iz'imiryango itamenye iz'abandi bose badatekereza urazizi imbaraga zibabyaza urazifite turagusaba mwami ngo wiheshe icyubahiro muri imiryango ayimana yanjye we ndabona umucyo w'ijambo ryawe ndabona ubwiza bwawe ndabona abana batangwa mu miryango turasengera abangaba bari hano ariko turasengera n'abandi badukurikirana hari abari hanze basabye yuko nabo iki cyifuzo bafa aliming roma paralise le mengo drash remingo da sike kekere mengo roma Mwami ndasengera batarabyara na rimwe ndasengera batara aramukwa ndasengera batarasama uyu mwanya hagira ikintu gikomeye ukora ufungure inda zabo mwami kuko inda wafunguye zirabyara uba abana bifuza abahungu n'abakobwa impanga na triple urabishoboye kuko uri imana yumva ndakwerekana abadukurikirana bari kure mwami hagira icyo bakoraho abasaba guhindurirwa ibitsina by'abana babyaye abana aliminguruma bashaka abandi bana b'ibindi bitsina ubikore mwami waje abasaba kuzara nabo bari kure ubikore databuja aba baganga babwiye ko bidashoboka ubikore databuja abinda zirimo uburwayi ubikuremo mu izina rya Yesu rikomeye ndagusaba mwami ngo wigaragaze dalimoroma tikeleme godrash uyu mwanya Tura declare ubutsinzi tugukomeye amashimeshi tugushima Imana ibaho umugisha Hari umuntu ugira icyo ukora ku ikibazo cya mwene data uri hano mwihute amadolari 900 ni make kabisa Zatanga $100 Habuze 800 mwihute kigomba kuvano kirangiye Yesa shimwe Yesa himbazwe akinde gushima nanje mu byukuri pasteli yabwirije amagambo aradufasha kandi kindi cyanejeje n'umushije uhamya bunkozeho nagize ikibazo nyuma y'imyaka ibiri umukobwa wanjye arabagwa gatatu cyo cyanteye gushima nanje uyu munsi ubwo ndabitegwe ariko nariko ndwara n'umutima hariye ngomba umutima kurandya pe ariko imana ihagwe icyubahiro kuko mbonye aka kanya hari ababizi baradusengeye umukobwa wanjye witwa Harina wa kabiri yabazwe inshuro zitatu arimo abyara ubona umutwaro ukomeye hari ababizi baduca miliyoni 20 kugira ngo bamubage 100% ariko imana irigaragaza kubera izo mpamvu ndatinze pasiteri naje ntanze 100,000 nzabiza rejo bamaze gutanga 900 sibyo 800 harabura 700 nanjye ndatanga $100 ejo harabura 600 nge zatanga 50,000 kwa gatandatu harabura 550 harundi tuganyiganye ijambo
mundebere niba hari abari online basubije natambuke nawe bari abuse ni batambuke ntabwo tubasanga hari naje zatanga $50 harabura 500 ko murabona ikikoro kuntu ari kiza mwakomeye imana amashi harabura 400 harabura 250 ha abantu bazi gukora baravyumva zatanga iyo 250 250 arayatanze yose amadorari 100 ijana ry'inyongera natanga bitatu ziz icyo ngicyo kivuye mu nzira urashaka gutanga nawe okay ntakibazo natanga ijana tugeze ku 1,700 3 hari undi muntu ntawe baracaza si byiza se si umukozi w'Imana agomba kugirira umugisha muri uru rusengero muri iriteraniro ry'abera nanjye ntanze $50 dukomere imana amashi hari n'abandi barimo biyandika hariya okay aline nanjye ndamuha 30 30 so mugende mubandika bose ha amadorari 100 tugeze kuri 2 safa ngahe 50 zatanga 20 2020 so abasigaye ntabwo dufata umwanya munini uriya Moise arimo arandika abantu kandi mwakoze yuko amafaranga yarakenewe yarangije kuboneka oya munyemere duhaguruke dukomere imana amashi hari ikintu imana yambwiye ngiye guha kingdom umwanya bazi batuyobore mu ndirimbo imana yarambwiye ngo twagiraga amateraniro meza yo kuramya ngo ariko kuramya kwacu tukongereho ibikorwa munyemerere dukurira imana ubwatsi iyi minsi mikeya mpaye umwanya amateraniro nabonye impinduka dukomere imana yacu amashi kuko ibindi niba wazanye ikibazo hano urava hano cyasubijwe uyu yaraga ifite avuye hano cyashubijwe nawe icyo ufite kirasubizwa ijambo ry'Imana ravuga ngo Yesu Kristo uko yarari ni kwari ni kwazahora ibyo yakoreye uriya nizo nawe izagukorera nta na rimwe ahinduka amahame ye ntahinduka tawakoreye imana wikoreye amaboko niba warakoreye imana niba wayikoreye muri uyu mwanya niba umaze iminsi uyikorera nukuri tuzigera wicuza reka mbasengere mbasabira umugisha kubera igikorwa dukoze muzamura ibiganza twese ariko turacyatanga amaturo mwayabonye ivuga butumwa ubishoboye abikore ntabwo tubyingingira mana ndagushima uradukundo twitanga n'izina rya Yesu umwana waduhaye amateraniro meza ndiyo uduhaye umugisha wo kugukorera yego waduhaye umugisha wo kumva waduhaye umugisha wo kumva ijambo ryawe waduhaye umugisha wo kuramya no guhimbaza ubu birafungutse noneho tugiye kujya mu mwuka wo kuramya no guhimbaza kuko bimwe mu bibazo n'imitwaro twari twazanye hano benshi yatangiye kudohoka yanacitse twabonye ingoyi zijya hasi izina ryawe ryiheshije icyubahiro ndagushima kuko mwami aba bantu turi kumwe twese twiteze kumva icyo utubwira haba ari mu ndirimbo haba ari mu mashimwe yabera uyu munsi iri shimwe naryo ryantama izi
niryara shere nayandi ntavuze ntakurikiranye yandikwe mu bitabo z'amashimwe ijambo rya yaravuga ngo maze abubaha imana ngo barateranaga ngo baterana ngo ibitabo by'inzibutso bikandikwa mu gitabo cy'uyu mugoroba ushyiremo yuko twateranye ikibazo kigakemuka nibibazo bigakemuka abatarabzara bakabzara alikebo balatsike gereme Duzumuka kuramya no guhimbaza nyazo wuzira duhimbaraga z'ubusaba duye kukwegera reka imitima yacu kwije hano mwana igimenya ko twageze ahera ahera tujye twishimira kugera hano twishimire kuvuga kwawe twishimire imbaraga zawe twishimire ijambo ryawe twishimire ubwiza bwawe tujye mu ihema ry'ibonaniro twiteguye guhura n'uwera umwami usumba abandi bami utegeka bikaba uvuga bigakomera utanga uruzaro utanga amashuri utanga utanga urushako utanga ibyo dusaba byose ngo bimenwe n'uwiteka mana umuntu ufite ikibazo cy'akazi azamura ikiboko kuboko kwiwe musengere numvise icyo nacyo kije umuntu ufite ikibazo cy'akazi ariko mujye mugaruka muduhe n'ubuhamya kuko turasenga tukarema imana nizagikora ujye utambuka kuvuge ngo wa munsi twarasenze imana iruva mana ndagushima kubw'abantu benshi bazamuye amaboko ibiganza bashaka imirimo nijyo jambo twabwirijwe none twabwirijwe ko tugomba gukora bamwe bibaje ngo turakora iki turakora akazi twarakabuze twarize dufite amadiplome twatanze amafaranga menshi kugira ngo twige turangize none nta kazi mana wangandirizaga abwiriza ariya jambo urambwira ngo tumanuke ngo tujye kureba ikimonyo niyo magambo ari mu migani ngo murebe ikimonyo hari ibintu nka bine bidasanzwe icya mbere kizi guteganya aba barateganyije niyo mpamvu bagiye mu mashuri mwana ngo bazi gukorera hamwe ibimonyo bikorera hamwe natwe mwana uduhe imbaraga zo gukorera hamwe ufite akazi agaye mugenzi we umenye irembo abwire mugenzi we icyo ni ikintu gikomeye bazi ibihe n'imbaraga z'ibihe duhe imbaraga z'ibihe kubimenya mwami tumenye gukora mu gihe gikwiye n'ikidakwiye tumenye gusengera ibibono alikere ndagushima mwami kuko wumvise gusenga kwacu abantu bose bashaka akazi ugira ikintu ukora kubw'icyubahiro cyawe kandi nugatanga tuzagaruka hano kuvuga gukomera kwawe iki cyumweru abatari bafite akazi ubaheza akazi icyumweru gitaha n'ukwezi tugiye gutangira tuzagaruka hano tuvuga ngo muri kwa kwezi zararemwe dukomeye imana amashyi menshi murakoze